Yewe, ko numva nabyukanye ubunebwe, buriya amazi ndayakura hera? Imyenda yanjye isa nabi, nkeneye kumesa. Yewe, ni ibisazi, ndabigenza ute se? Kanyarukire ku mugezi nze ndebe ukuntu byifashe. Ewe hwi, ariko koko voka y'imbwa imanuka ihiye. Shaho koko ndacyagiye kuvoma kandi amazi mpuriye nayo mu nzira. Ndagaswaya ndayatwara sinanabitekerezaho kabiri. Bashandogo, vayo hano sha. Erega bashandogo, ko mbona bavomye ibi? Hariho wamvomeye se ubwo? Byana by'iki gihe, siko musigaye musuzugura. Ese ubwo dusuzugura? Ndogo, aya mazi ko nyashaka. Ishyura amana. We ndogo, ndavuze ngo aya mazi yakatane hano. Ah, siko wasaze. Byana by'iki gihe musigaye musuzugura. Peti yangu, ndakubwiye katana aya mazi hari. Nusa amazi ko nayo. Terura wowe, gabanya wowe, terura jyana hari. Kandi uba muri. Genda wowe. Yajyane ihute. We ndogo, wahageze. Njye reka nahana amazi ya mama. Utahana iki? Amazi ya mama. Aya mazi ni aya nyoko ko ari ayanjye? Neza ko ariwe wantumye amazi ngafure. Nise amazi ko ari ayanjye ni aya nyoko? Kandi uriye. Ahubwo nta nayubona. Njye ntume amajerekani njye kuvoma ndi rero. Nk'uyu iki? Amajerekani. Majerekani y'iki? Ahubwo peti itasha, urakoze ndogo. Njye Mva peti. Sohoka hano utaha. Njye ntume amajerekani. Peti, sohoka hano. Peti, sohoka hano. Peti, ihute. Ewana, nk'ubwo amazi ndayabonye, mbanze nyinjize. Ewe sha, imyenda yanjye yarashaje sha kabisa. Se mbanze nshaka ukuntu mbona inda ariko. Mbanze nshaka ukuntu mbona inda. Ewe, Yego. ubu ni uduki? Ah, ndi gucuruza imyenda. Ucuruza imyenda? Ni uduki? Imyenda y'abagabo, harimo n'agakanzu k'abagore n'udupira. Mbega, aka ngo ni angahe? Aka ngaka ni 2. Aka ni 2? Ako kandi? Aka ngaka ni agakanzu k'abagore. Aka ni agakanzu k'abagore. Kandi ako se ni aga? Aka ni agapira k'abagabo nako. Aka ni agapira k'abagabo. Dore harimo n'udupantaro. Two dutiriniye. Harimo n'agakoboyi nako akaguru ubishaka. Agakoboyi. Turebe se n'aka gakoboyi. Akoze. Ako ni agapantaro. Ni agapantaro. Urama angahe? Urama angahe? Y'iki? Nese wabijyanira ubuntu? Nese ahubwo imyenda yanjye ni ndayiguhaye. Karibu kiriya. None se imyenda yawe? Ushaka kugura se? Nshaka kugura kandi ibintu ari ibyanjye ubinyamba. Ibintu byawe wowe wari ufite ibiki? Njye ino myenda ni iyanjye. Iyihe se? Njye navuye kuri yangu ngo nze kuyicuruza. Dore njye hano harimo udupira tw'utujezi n'udukanzu, ahubwo wowe ntangahe urabona? Kandi uri igisambo. Igisambo? Uri igisambo. Kareka nta gusambo burimo. Ya, ahubwo imyenda yanjye nikomereze winyicira akazi. Kumena. Winyicira akazi nigendere. Nta kazi urimo, ahubwo bayi wowe. Ahubwo wowe. Bayi se ku byanjye kandi ibintu byanjye urabyanga. Kure y'ibyanjye madame. Imi myenda yanjye ngiye nikomereza akazi kanjye. Madame, twumvikane. Oya, ngiye imi myenda yanjye ngiye nkomeza akazi kanjye. Ubu ngubu kari no Komeza gupfa reka. akazi kawe, reka nigende. Urayijyanye? Cyangwa noneho nahebye ndagasa. Umunsi wa Kigali ndarimagura noneho abantu baranyibaza. Ewe nze ndebe imyenda yanjye yamenze, ari amagambo yose navuze ntabwo navugiye ubuntu pe. Yavuga ngo nta mugabo wambara ikanzu ariko njye ndayambara. Ndabona kanjye kano gakanzu ko nyine urabona kari kuri taye yanjye, ni sayizi nyine njye bagakoreye. Cya uyu munsi ndabaritura noneho kiga ndafata ntari bugaru yari yanduye. Gazeti. Niko Zete. Mbona wabyimbye nka denda. Nawe ndi kubona ko ndi kukubona nawe. Udukweto watuguze angahe? Izi zo zirarenze imana. Zigura angahe? Zihagaze kenzi ubu ngubu. Zihagaze kenzi. Kuramo ndebe. Urebe. Kuramo ndebe. Nawe mwanzi nyereke. Kuramo ndebe. Urebe. Icyo kintu baburana nawe uri kukuramo. Ko mbona si ubigize inamba. Kuramo. Ubigize si inamba. Kuramo waruzungu cyangwa ikindi gikora. Kuramo. Ipeti ndimo ndaburana nawe. Kuramo. Akaze gukuramo cyane uburyo bwategeka. Kuramo n'ubundi se. Ibisigo by'iki gihe ndakura waruzingo. Sameje inkweto zanjye. Toka peti. Amereje inkweto zanjye man. Toka peti. Sajo wagize ibintu by'inamba man. Sameje inkweto zanjye man. Amereje inkweto zanjye. Basi sister. Yego. British. Muri uwo password se ko hari umuntu ugiye kujya inyohereza ibiceri kandi nkaba nta konti mfite wareka nkamuhamagara. Nahise nomero zurazizi? Ndazizi mu mutwe ntareba. Wasanga ari bya bintu byanyu mwiharaje. None se biteze? Ni byiza. Ngo meze neza ariko? Meze neza. Mbese uri gushaka iki? Uri gushaka iki? Nshaka iki? Ushaka iki? Kandi ariho wamaze kumbwira ngo nkutuze telefone. Ahubwo wowe uranubura buriya se telefone yanjye nayo ahubwo wemereze telefone yanjye. Mpereza telefone yanjye. Ahubwo womereze telefone yanjye. Telefone yawe wowe telefone. Narabamenye. Ngo nyimaze iki? Ahubwo wowe muri iki gikapu cyawe buriya. Ngo nyimaze iki nyine? Mereza telefone yanjye. Ese mwa noneho nimumfashe. Mpereza telefone yanjye. Akanabazi. Nyabuneka munabazi. Njye nanakumena umutwe ntago. Akacizi z'iki gihe mwigize abasore. Abantu. Mpereza telefone yanjye. Ahubwo wemereza telefone yanjye. Imana ikundi ntabwo reka nawe. Yemwe bana. Ese wamereje telefone yanjye. Kumbaza iki? None njye nshaka telefone yanjye. Nkutijije telefone wizeye none ni ibyo ngibyo utangiye kugira. Ahubwo wenda kwizeye nkutiza phone ahubwo siriye. Uyinijije ngiye gukora iki? Ahubwo Imana ikundi. Mwakumbyutse murana. Wamereje telefone yanjye. Mereza telefone yanjye nimba ari n'ibyo byuma biri kukongoza. Wamaye iki? Uyinkurike. Mereza telefone yanjye. Nkurike ndeta nkomene. Saya. Unoza bivuruza se bike byawe. Ni byiza. Urashaka iki ko ndasuza wihuruza utuza abona ari twahageze? Kugira ngo mutiruka. Twikoze turabajura ngo Wampaye amazi yo kunywa. Ndaje nyagu. Ibintu bya n'amazi yo kunywa. Se ko uri kumva ngo bite byawe? Umuntu yaje gusaba arategeka. Hapi. Uzaba Aki. Abandi basaba amazi bakabaha amata. None njyewe umpaye mu Amata gikombe. se nari nka tugira musore. None wowe njyewe umpaye mu gikombe. Wari kuba mwiza. Aragigerayo umuzungu uti reba ukuntu ngize. Kanze njye vuba nsubire mu kazi kandi utuzi two kunywa. Yewe. Naritonze. Nk'iki ngiki ndeba ibyo giturutse he? Ndeba ibyo giturutse he? Ibi biryo ni ibyaha. Ni ibyanyu. Ibi biryo. Urabona ari ibyanyu. Dushyira hasi. Ni ibyanyu. Biturutse he? Biturutse. Eh. Biturutse he? Eh, biturutse. Biriya biryo bihawe nande? Bose wangira ibiryo. Ese mwangegera mwe bundi mwebwe? Mwebwe mutunzwe no kuza mwiba ibiryo by'abantu. Bose buretse mu gihe mpaguruke gusobanura haguruka. Bose buretse mu gihe. Rero ikibi cyanyu nk'abakiri niko mutunzwe. Murabona nk'ibi biryo. Si ubibona? Mbese ubu ngubu bose. Igiswera ashaka yakinsinze kuri ki.